amazina yiswe n'ababyeyi ni Ellen Golden Harmon yavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gace kitwa Guam kwa 26 Gushyingo 1827 yitaye Imana kuwa 16 Nyakanga 1915 uyaje kumenyekana ku izina rya Ellen Gold White kuko yashakanye na James Springer White bituma amenyekana ku mazina ya Ellen G. White ndetse no ku bitabo bye byinshi niyo mazina ariho. Uyu mugore ufatwa mu mateka y'iyobokamana nk'umuntu udasanzwe kubera ibigwi bye ni ufatwa nk'inkomoko y'itorero ry'Abadivantiste w'umunsi wa karindwi kuko ni wadukanye inyigisho za kitivantiste zamamaza isabato sabatarianism afatanije n'umugabo we James White na Joseph Betts. Kubera ibitabo Ellen G. White yanditse n'uburyo yamamaye mu kwigisha inyigisho za kidivantisti, a Smithsonian Magazine ni ikinyamakuru cyamushyize mu bantu 100 batazibagirana mu mateka y'ibihe byose muri Amerika. Uyu mugore amateka agaragaza ko yagize amayerekwa 200 yerekeye ibizaba ku isi. Aya mayerekwa yemejwe n'abadivantisti ba mbere kandi n'ubu yemerwa n'abadivantisti ku isi yose ndetse bemeza ko ubuhanuzi bwe buhamanya n'ukuri kugaragara mu gitabo cy'ibyahishuwe kimwe mu bitabo bikubi yemo ubuhanuzi bwo kurangira ku isi no kugaruka k'umwami Yesu Kristo nk'uko abakristo babyizera. Mu mwaka w'1858 nibwo yagize yerekwa mu ryamusabye kwandika igitabo Intambara Ikomeye. Icyo gihe ngo yeretswe Yesu n'abamarayika barwana intambara ikomeye na Satani n'abadayimoni. Intego nyamukuru iyo ntambara ngo ari iyo kwegukana ikiremwa muntu. Mu bindi bitabo bya Ellen G. White byifashishwa mu iyobokamana rya kitivantiste harimo icyitwa kugana Yesu Steps to Christ cyahinduwe mu ndimi 140 zo hirya no hino ku isi. Hari icyitwa Uwifuzwa Ibihe Byose The Desire of Ages nacyo kiri mu byasohowe inshuro nyinshi ku isi. Mu buzima bwa Ellen G. White yasohoye inyandiko article zirenga 5000 n'ibitabo 40 hakwiyongeraho n'umuzingo w'inyandiko yandikishije intoki ugizwe na page zirenga 100,000 ahanini byibanda ku mayerekwa yagendaga agira hakaba n'ibyibanda ku buzima n'imirire ndetse n'ibyibanda ku mibanire rusange y'abantu ndetse n'uburezi n'uburere. Ellen G. White yari afite imyaka 9 y'amavuko yakubiswe ibuye mu gahanga ubwo yari agiye ku ishuri. Iryo buye ngo ryaramukomerekeje ku buryo yarinze asaza kivuga ko aricyo gihe yagize ububabare mu gihe cyose yamaze ku isi. Gusa ariko nubwo iryo buye ryamubabaje cyane nyuma ngo yaje gusanga ariryo ryabaye intandaro kuba yariyeguriye Yesu akamuhanga amaso. Kuva icyo gihe ngo yamaze amezi menshi yarabuze amahwe mu mutima kubera ijwi rimusaba gukorera Imana. Ku itariki 26/1842 yiyeguriye Yesu abatizwa mu mazi menshi na John Hobart maze asigara ategereje ko Yesu azaza kumujyana. Icyo gihe ngo yahise abona amahoro yo mu mutima atari yarigeze abona kuva avutse. Gukurikiza inyigisho za William Miller byatumye umuryango we wose uva mu itorero ry'abametodiste bayoboka inyigisho za William Miller wari waratangije ibihe by'ivugurura n'ubugorozi. Mu bihe bye Ellen G. White yagiriye abantu inama yo gutungwa n'ibiribwa by'umwimerere bagakunda imboga n'imbuto bagakunda amazi kandi bakirinda itabi nubwo icyo gihe abaganga batari buzanyaga. Nyuma yuko umugabo we yitabye Imana 1881 Ellen G. White yakomeje imirimo y'iyobokamana aza kwitaba Imana mu mwaka w'1915 ashyingurwa iruhande rw'umugabo we muri Leta ya Michigan muri Leta z'Ubumwe za Amerika haba bombi bashyinguye ni naho bari banatuye ubu hanafatwa kandi nk'ahantu abadivantisti bakorera umutambagiro n'ubukerarugendo bw'iyobokamana bakamenya byinshi ku mukurambere wabo.